waikaze na none kuri Blessed Life TV uyino wa mwanya mwiza kumegereye tuwajesa hivi gandu mtabukani kumwe na ajiyo dohote uimuwe gira ni gira uzima kandi kwirinda biruta kwivuza turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe n'ukuntu mudushyigikira abantu mukomeza kutwaza ibibazo abatwandikira abadukorera comments abakora share abakora subscribe ni ukuri n'inkunga ikomeye mwe muduhaye kandi nkomeza no kubasaba kugira ngo mukomeze mudushyigikire rwose mubasha gusangiza ibyigisho mubona byafasha mwabasha kudukorera subscribe mugakora like niba video ubanyuze kandi mukabasha gukomeza mutwandikira mutubaza ibibazo ndetse n'ibyo mwumva twabasha kwigishaho. Reka turebe ikintu gikomeye cyane abantu benshi batajya babasha gutekereza impano y'uburozi ubasha guha umuntu. Menya impano y'uburozi ubasha guha umuntu by'umwihariko ujye ubona yuko mu buzima tubaho bwa buri munsi duhura n'abantu badafite ubushobozi tukumva twifuza kubafasha by'umwihariko umuntu wari we wese wanyuze mu bintu bikomeye cyangwa se mo kimwe avukanye inema avukanye umutima wo gufasha abantu wo gutega amatwi abantu akumva yifuza kupfumbatura ikiganza kiwe ngo agire ikintu abahereza. Hari ibibazo byinshi bikunda kuvuka, niyo mpamvu ngira ngo banza urebe umuntu urimo gufasha, banza urebe umuntu ugiye guhereza ikiganza cyawe, banza urebe umuntu ugiye gukorera ikintu gikomeye. By'umwihariko ibi ni ibintu bikunda kuboneka mu bavandimwe, inshuti za hafi, mbese abantu bari mu buzima bw'umuntu runaka. Banza urebe uwo muntu urimo gufasha kubera yuko nyuma ubasha kuzahura n'ibibazo bikomeye cyane. Ubushakashatsi bugaragaza neza yuko abantu benshi bakubiswe bakubititse iyo bavuye mu bibazo bakagira iterambere bakagira ahantu bagera bumva badashobora kurebera munsi y'ikirenge cyangwa se munsi y'urutugu umuntu wese ufite ibibazo. Iyo arimo kuba impano runaka yumva arimo kubafasha arimo kubagirira neza. Rero reba itegereze umuntu urimo gufasha uwo yaba ari we wese. Uko urushaho guha umuntu ikintu arushaho kugishaka, uko arushaho kugishaka iyo ukimuhaye koko aragifata akakigundira. Muzanabicunga hari n'abantu bahabwa imigisha bakaba batabasha gufasha nabo abandi babakeneho amaboko. Uko arushaho guhabwa icyo kintu yumva agomba guhora agihabwa. Rero uzabicunga iyo ugeze mu kibazo gituma uwo muntu utongera kumufasha akuvumira ku rujyo. Rero niyo mpamvu mugomba guha agaciro ibi bintu, mutangire mwitoze kugira umutima wo gufasha ariko banza urebe umuntu ufasha by'umwihariko n'uziyibona ukabona urimo gufasha umuntu ubasha guhora yicaye hasi atagira ikintu yakora kugira ngo nawe arusheho gukorana umurava yiteza imbere uwo muntu urimo kumwangiza. Ni nayo mpamvu umuhanga umwe yaravuze ngo aho guhora uha umuntu ifi mwigishe uko bayiroba. Niyo mpamvu rero ugomba kwitondera ibi bintu. Iyo igihe kigeze impano ukayihagarika cyangwa umufasha watangaga ukabuhagarika uzasanga uwo muntu akuvumira ku buryo icyo kintu mukimenye. Rero nagira ngo mwumve ibi bintu, iyo uhaye umuntu bwa mbere byanze bikunze aragushima kubera yuko ni ikintu aba atatekereza ko wakora, aragushima akagushimagiza rwose akumva umutima we uguwe neza. Iyo uhaye umuntu bwa kabiri atekereza yuko uzajya uhora umuha icyo kintu mukimenye. Ibi ni ibintu bigera kuri bitanu abantu mukunda gutanga impano mugomba kumenya. Iyo uhaye umuntu bwa mbere aragushima rwose umutima ukagubwa neza akumva amerewe neza. Iyo umuhaye inshuro ya kabiri atekereza yuko icyo kintu uzahora ukimuha. Iyo umuhaye icyo kintu inshuro ya gatatu azahora agitegereje. Mubyitondere, iyo uhaye umuntu bwa gatatu ikintu ahora agitegereje. Niyo mpamvu uzabibona cyane cyane mu miryango. Hari abantu bose baba bafite impano yo kwita ku miryango yabo, niho uzasanga havuka ibibazo.
uraho umuntu bwa mbere akagushima iyo muhaye bwa kabiri ahita yongera agategereza ko iyo kintu uzongera kukimuha ubwa gatatu noneho rero agahora agitegereje iyo cya kintu ugihaye umuntu inshuro ya kane yiyumvamo yuko utegetswe guhora ukimuha mubyumve rero abantu mujya murira ngo abavandimwe banyu ngo inshuti zanyu ngo ibiki byose ubimenye ibi bintu nyine iyo ari ba bantu bamenyere guhora bateze amashyi reba niba umuntu uha ari umuntu uteze amashyi kuko hari igihe uhura n'umuntu ukumva rwose umutima ukakubwira ngo uyu muntu hari ibyo arimo kwitezaho imbere reka mwungane reka mufashe ariko iyo uhaye umuntu wicaye hasi nta kintu arimo gukora nibyo ibi bintu uko ari bitanu bizakugiraho ingaruka mbi niyo mpano y'uburozi niba urimo gutanga noneho rero iyo umuhaye bwa gatanu ahora ari dependent kuri icyo kintu ahora yumva yuko icyo kintu uzajya uhora ukimuha kandi nubwo uzajya uhora ukimuha nta kintu yakora akumva akiyicara nyine ko arategereje yuko icyo kintu uzakimuha rero bantu mukunda gufasha abantu bicaye hasi ubwo nagira ngo mubwire ngo nujya gufasha umuntu banza urebe ko ari umuntu utazahora gutezaho amakiriro kubera yuko iyo umuntu nta kindi kintu akora yicaye hasi ateze amaboko yirwa asabiriza cyangwa ategereje ko abantu bamuha niwo muntu ugira ibibazo rero abantu mukunda gutanga iyi niyo mpano y'uburozi guhora uha umuntu ikintu wicaye hasi adafite ikintu akora kugira ngo nawe akorane umurava yiteze imbere wari uzi neza ko uyu muntu niyo wakwicara hasi ukamwigira umushinga ukavuga ati reka mufashe ukamuhereza amafaranga niyo yaba ari menshi mbumbe runaka ngo nawe agire ikintu akora yiteze imbere byo tuvuga ngo umuntu waha kumuha ifi guhora uhora uha umuntu ifi mu gishe uko bayiroba azarya iyo fi mpaka rwose ikarangira kongera akakubwira ati ya mafaranga wampaye yarashize impamvu ayarya ni ukubera iki ni uko aba atayavunikiye buriya umuntu wese aramutse azi uburyo ki amafaranga avuna yabasha guha agaciro impano ahabwa kandi ntujye uhora urarikiye cyangwa se utekereza umutima kubi n'abantu babasha kuguha akimuhana mu kazi mburize iki ni ugiha agaciro abantu mukunda gutega amashyi mugatega amakiriro ku bandi bantu ikigisho kirabareba abantu mukunda gufasha cyane ikigisho kirabareba niyo mpamvu nyine niwiyemeza kuvuga ngo ugiye gufasha umuntu reba ko uwo muntu icyo kintu uramutse utongeye kukimuha byagenda gute ubuzima bwahagarara cyangwa se ngo kimwe hari ubundi buryo ki azi kwishakamo ibisubizo byagenda neza ariko nubireba ukabona ko icyo kintu kihagaritse uwo muntu ubuzima bwahagarara nakugira inama ngo ugihagarike hakiri kare kuko n'ubundi azakutumira ku rujyo azajya ahora akuvuga n'abagutuka ibitutsi agusabira imivumo yose kandi mu gihe hari igihe umuntu akuvuga rwose umuvumo ukanakujyaho nyine kubera ko akenshi ikintu umuntu atekereza ikintu umuntu ashyize imbere mu mutima we kibasha kuba abasha kugikurura kikaba keretse iyo bihuye n'umuntu n'ubundi wa wundi bavuga ngo hari ubwoko butavumika ukavuma umuntu kandi nawe nyine ari mu mbaraga ari imbaraga z'imana afite uburinzi ku buryo ki rwose nta n'ikintu wabasha kumuvumaho ngo ibyo bintu bigufate niyo mpamvu rero tuzajya kwirinda bita kwivuza impano y'uburozi ushobora guha umuntu ni igihe uzamuha ikintu bwa mbere uwo muntu azamuha ikintu bwa mbere ni byiza azagushima n'umuha ikintu cya kabiri bwa kabiri azategereza yuko azategereza ko n'ubundi uzongera ukamuha n'umuha bwa gatatu noneho azahora agitegereje n'umuha bwa kane noneho azumva neza yuko utegetswe kukimuha noneho n'umuha bwa gatanu azahora yicaye hasi agutegereje yuko cya kintu ugira icyo umuha hari abantu rero bateye gutyo akumva neza yuko afite abavandimwe bagomba guhora bamufasha ubwe iyo bamuhaye amafaranga ntashobora no gutekereza ngo agiye kuyashora mu mushinga umeze kutubyara inyungu kandi buriya nyine hari igihe umuntu aba arimo kugenda asitaraguringa arimo gukubitwa nyine ariko iyo umuntu yakubiswe agerageza gukora bikanga ubasha gukomeza ukamutera imbaraga kuko igihe byanze bikunze kiragira ibyo bintu bigafata noneho agagushima yuko wamuhaye imbaraga wamutije amaboko kugira ngo agire icyo ageraho rero menya umuntu urimo gufasha ese ni umuntu ufite umuhati ni umuntu ufite ubwenge bwo kugira ngo abashe kubyaza umusaruro bwa bufasha urimo kumuha cyangwa ni umuntu uteze ururimi kugira ngo ukomeze umutamika abantu rero bicaye hasi bamenyereye gutamikwa iyo ubihagaritse bakuvumira ku rujyo
kandi nanga abantu mukunda gutanga nyine baravuga ngo bibiri ravuga gutanga guhesha umugisha kurusha guhabwa. Ariko noneho rero wishyira no mu burinzi bw'Imana, wishyira no mu mbaraga z'Imana, kuko hari igihe umuntu utananyurwa utanashima agahora kugusaba imivumo, niho mpamvu uzajya ubona ukabona ibintu byawe nabi birimo biragenda bigenda nabi. Hari abantu tugenda dufasha ugasanga rwose aho kugira ngo iterambere ryacu rigende neza ugasanga turimo turagenda dusubira hasi. Ni ukubera iki? Ni ukubera ko ba bantu batadushima, ba bantu baratuvuma, ba bantu bagenda badusabira imivumo. Ariko niba wamenye iri banga, ntabwo uzongera kwakira imivumo abantu baguha ugenda ufasha. Kubera yuko muzabicunge, hari icyigisho nigeze kumva ahantu umuntu yagiye afasha umuntu muri ba bandi basaba, noneho rero amuhaye ubufasha kuko atabunezerewe abona yuko ari uko mwirataho, ni uko kuko amuvuma umuvumo wa muvumo ukomeye cyane. None wa muntu ibintu byose ajya agenda abona bikagenda bimuca mu myanya y'intoki. Kubera iki? Kubera yuko yahaye umuntu udakwiriye ubufasha. Hari abantu rero batunzwe no gutegereza amakiriro ku bandi, abo bantu iyo bafashije urimo kubangiza, umurimo kugira gute? Umurimo kubaruka mu ntekerezo. Kubera ko igihe cyose bazahora bicaye bategereza yuko icyo kintu ubasha kubafasha muri ubwo buryo. Rero ahubwo muhaguruke mufashe abantu, ariko munabigishe gukora, mubigisha kubyaza umusaruro umufasha kugenda mubaha. Buriya kenshi iyo urimo kugufasha umuntu, reba uwo muntu urimo gufasha, nongeye bikubwire, reba ko ari umuntu uzahora gushima yuko urimo kumufasha. Kubera ko umuntu iyo umufashije kandi nawe afite ubushake bwo kwifasha, uwo muntu azahora gushima iteka ryose. Ariko umuntu udafite gahunda yo kwifasha, gahunda rwose yo kumva neza ko agomba gushyira imbere ibintu byo gutera imbere, uwo muntu niwe uzakubera umutwaro, niwe uzakubera umuvumo, niwe uzakubera inyatsi mu bundi buryo, cyangwa se ukumva neza yuko ibintu byawe nawe bitagenda bigenda neza. Rero inshuti zanjye, kwinda bitakwibuza, muramenye, mwitondere abantu mufasha. Banza umenye umuntu ufasha uwo ari we. Banza urebe niba ari umuntu uzahora guhanza w'amaso, nubona azahora guhanza w'amaso ubihagarike. Nubona ari umuntu ukeneye ubufasha koko, hari ibintu ari mu by'iterambere kuri iki gihe kizagira agashima Imana, nawe akagenda atanga umwanya wose ko ari ikintu wamumariye, uwo muntu wamufasha kandi bizabasha kugira umumaro, ni nabyo bizaguhesha umugisha kurusha kuba wowe wabasha guhabwa nk'uko Bibiliya ibivuga. Rero inshuti zanjye, kwinda biruta kwivuza, muramenye. Ese hari ikindi kintu ushobora kuba wambwira mu byo navuze? Yakira muri comments. Niba ushaka kwica no kora like, wa subscribe cyangwa se abone, kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe. Yego, icyo wakorana namwe kumwe na Idogoteye w'impuhwe, naho ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.